Nanone reka mbasuhuze mwese mwese mudukurikira kuri Channel Rwanda Blond TV ndetse nsuhuze n'abantu muzakurikira Inkomoko TV kuko iki kiganiro naho kizahanyura. Inkomoko TV ni channel cyashya ya Pascal. Muzajya mubonaho ubutumwa bwinshi aba bagomba kubagezaho yaba documentaire yaba analyse yahisemo runaka. Pascal wasuhuza abantu bakurikira channel zose. Reka rero ngusuhuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza aho udahwema gukurikira ibiganiro byacu haba kuri Rwanda Burundi TV no ku Nkomoko. Abantu mutarakora subscribe ku Nkomoko mugende mutuzamure rwose, ni ibintu byiza cyane, ni umusanzu. Tubifurize kujya mukunda ibiganiro byacu ko ni ibiganiro byibanda ku makuru, ubumenyi n'ubucukumbuzi butandukanye. Ngoro ni Pascal musangwe mumenyera hano tugana ku by'amateka. Ushize twakora ikiganiro kuri ba Socrate, Plato ndetse na Aristote. Tuvuga muri filozofi. Umunsi rero turaza mu kicu cya geografi kuko birajyana ibyo bintu, amateka na geografi. Ubugirana isano binini. Birarigirana kubera ko amateka aba yarabereye mu isi, kandi kwiga isi ntabwo isi wayimenyaho ibintu byinshi nyine utigize ubumenyi bwayo, ari byo bita geografi mu ndimi z'amahanga. Geografi rero burya ubwo turahera mu kintu bita isanzure. Ubundi ku muntu utazi isanzure wamuga ko ari iki? Isanzure nyine ntabwo ndi buryinjiremo cyane nk'uko n'ubundi n'ibitabo bitagatifu cyangwa ibitabo by'iyobokamana bivuga ko isanzure ntawe uriheza, ariko ndarisobanura nk'ahantu imibumbe yose cyangwa se ibintu byose Imana yaremye biherereye mu ijambo rimwe. Aho hantu se hangana iki? No kuvuga ngo hari ibipimo by'uburebure, ubundi iyo bari gupima ibintu nk'ibyo binini cyane bakoresha ibipimo by'uburebure. Ndabanza wenda nsobanure kubera ko ibintu bifite uburebure buhambaye cyangwa bunini cyane bakunda gubipima bakoresheje ibyitwa mile. Mile imwe ingana n'ibirometero ibirometero 1609. Iyo ni mile imwe. Hanyuma rero isanzure bivugwa ko ringana na miles septillion 550. Septillion imwe ni ukwandika rimwe ugashyiraho inyuma amazeru 18. Ubwo rero kugira ngo ubone ibirometero kare biri mu isanzure cyangwa isanzure bivugwa ko ripima, ni ugufata izo septillion 550, urumva ni 550 gushyiraho amazeru 18, warangiza ugakuba 1609. Icyo gihe uraza kubona ibirometero bivugwa ko isanzure ariko rireshya, ariko ni ibintu bigoye kuba hari imashini iyo ariyo yose yabipima, kubera ko iyo ugiye kubyandika muri sisiteme zitandukanye bakubwira ko ari invalid. Urumva kwandika imibare 21 ukagira n'ibindi bikubo ushyiraho cyangwa iby'izindi calculation ni ibintu bigoye cyane. Ni ukuvuga ko nyine ibyo bintu mu ijambo rimwe bisobanuye ko isanzure ni rinini cyane, ni ntagereranywa. Nimba mubyumvishe neza, septillion ni miliyari inshuro miliyari. Ego, urumva amazeru 18, nimba miliyari imwe ari amazeru 9, urumva ni miliyari nyine yikubye miliyari. Noneho 550. Urumva nta hantu hanini cyane. Cyane, cyane. Ese iryo sanzure hari izindi component zaba zirimo? Mu isanzure bibarwa ko hari imibumbe y'ingi y'abantu bagenda bigaho bakayikoraho n'ubushakashatsi, ariko usibye imibumbe mu isanzure ikindi kintu kiba gihari ni umwuka. Ibindi byose ni ibintu bishobora kuba muri uwo mwuka, udukoko cyane cyane. Mu isanzure nubwo ari ibintu byinshi ariko burya ngo ntabwo biri mu kajagari. Cyane. Cyane. Ibyo twita galaxy. Yego. None ama galaxy ni menshi ariko iyo turimo yitwa Milky Way. Yego. Iyo galaxy wayitubwira iki? Milky Way galaxy ni igice nyine kiri mu isanzure kigaragaramo imibumbe irimo n'uyu wacu dutuye uri ku mwanya wa gatatu uvuye ku zuba nk'uko biba bigaragara mu bishushanyo tuba tutazi n'uwabishushanya, mu mafoto tutazi uwayafashe, ariko biba bivugwa ko ari amasatelite cyangwa se ibyuma by'ikoranabuhanga biri mu isanzure. N'ubundi tuza gushobora kuvugaho gatoya aho babishyira n'impamvu babihashyira, ariko Milky Way galaxy ni galaxy cyangwa se ubwo ni ahantu nyine dusanga iyo mibumbe yacu by'umwihariko n'inzira ica mizenguruka izuba. Ariko ngo buriya izuba buriya ngushunguzi ko ushobora gucamo ubashije gucamo ngo warihinguranye, kuko ngo ni gaze ntabwo riri solide. Yego, izuba ntabwo ari solide rwose, ni gaze, ariko ushaka wavuga ko ari n'umuriro. Buri umuriro dushaka twabyita gaze, ariko kubasha gucamo byo ntibishoboka, kubera ko mu zuba habamo ubushyuhe bugera kuri degre selisiyusi miliyoni 15.
No kuvuga ngo kugira ngo izuba ritwika ikintu nta nubwo bisaba kuba ryacegera. Kuva kuzuba ugera ku isi harimo ibirometero n'ubundi amamiliyoni, ariko bavuga ko mu kirere muri atmosphere cyangwa se muri fase zigize ikirere nk'uko abantu bizeje mu mwagiye mu byiga, harimo ahantu tuvuga ngo hari akayunguruzo k'imirasire y'izuba. Ibyitwa ozone. Kariya kayunguruzo bavuga ko twatangiye no kwangiza kabereyeho kugabanya ubukana bw'imirasire y'izuba. Kubera ko iramutse igeze ku isi uko imeze, ibinyabuzima ntibyahaba. Urumva rero nimba harimo izo miliyoni nyinshi gutyo z'ibirometero, kandi hakaba harimo ikintu kidukingira, no kuvuga ko kwegera izuba byo ntibinashoboka. Ariko uvuze ozone mita nibaza akantu, ubundi tuzi ko ugusijene ari 0.2. Cyane. Ozone ni 0.3. Cyane. Kwa ukumva ngo wabona mwuka wera, mwuka wera ni uwo kangahe? Oya, mwuka wera ho twaba tugiye mu iyobokamana, ariko ozone ni oxygen eshatu ziteranyije, ni ikinyabutabire kiba cyavuye ku kwihuza kwa oxygen eshatu. Ubwo rero haje mu bya mwuka wera. Twaba tuvuye muri geography tugiye mu iyobokamana. Nawe ni umwuka. Umwuka wera. Ugira ntuzashimira. Oya, ntago umwuka wera ari ikinyabutabire nk'uko tuvuga oxygen cyangwa izindi elema. Oya, byo biratandukanye cyane. Urasukika se? Umwuka. Umwuka uwo ari wo wose ntabwo usukika nyine, kuko habaho ibyo bita state of matter. Ntabwo umwuka usukika, hasukika nyine ibindi bintu bitari umwuka. Umwuka ni gaze cyangwa ntabwo ari gaze? Oya, umwuka wera ntabwo nabona ukuntu mbisobanura muri ubwo buryo turimo bwajeho, ahubwo nabisobanura wenda nko mu iyobokamana cyane. Bo bivugwa ko hari indi galaxy ifite umubumbe usa neza nk'uko isi yacu imeze. Yego. Ese uwo mubumbe wawuhari? Hari umubumbe bivugwa ko Abanyamerika bavumbuye cyangwa se babonye mu isanzure, ushobora kuba ufite imiterere ijya gusa n'iyisi. Ni umubumbe bita sphere 428 B, ahari ndumva niba nibuka neza. Ariko ni umubumbe utandukanye n'iyo mibumbe tuvuga ya za Neptune na za Mars. Bavuga ko ni bwa bushakashatsi bwabo no gukomeza gahunda yo kwigarurira isi, bakava ko ufite ibyo uhuriraho n'abantu cyangwa se n'isi abantu batuye. Ariko niba mubyibuka neza, ejo bundi nibwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi bw'isanzure muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, iyo ni NASA mu magambo arambuye bivuga National Aeronautics and Space Administration, ni ikigo gikomeye cyane cyashinzwe mu mwaka w'1952 n'uwari perezida witwaga Dwight David Eisenhower. Ni ikigo rero cyakuriye inzira ku murima umunyemari akaba n'umukire wa mbere ku isi, Elon Musk, wavugaga ko bashatse bamutera inkunga yo kohereza abantu gutura mu yindi mibumbe, by'umwihariko ngo navuga gasperi 428 cyangwa Mars. Ariko icyo kigo cy'igihugu cyamuteye twatsi kivuga ko uwo mushinga utanashoboka. Ni umushinga nibutse abadukurikiyeho ko ari umushinga watangiye kwigwaho guhera 2010. Ariko bivugwa ko amafaranga yawushowemo yose yapfuye ubusa kubera ko bidashoboka ko abantu bazajyayo. Reka tugaruke ku mubumbe witwa isi. Yego. Watubwira itandukaniro hagati y'isi n'indi mibumbe izengurutse rino zuba? Icya mbere gitandukanye isi n'indi mibumbe ni uko nibura ku isi hari ubuzima. Ahandi hose ubuzima bavuga ko bushobora kuba ni ibikekwa. Biba bikekwa cyangwa bikiri mu bushakashatsi n'ubugenzuzi. Ariko ku isi hari ubuzima, ibinyabuzima bishoboka byose biri ku isi. Indi mibumbe wenda nka Mars niho bagerageje gukora ubushakashatsi babona ko wenda ubuzima bwahaba. Ariko icya mbere isi itandukaniyeho n'iyo mibumbe yindi, icya mbere ni ubuzima, icya kabiri ni uko igipimo cy'ubushyuhe ku isi ni gito ugereranyije n'indi mibumbe. Icya gatatu kandi ibyo twita ingufu z'isi cyangwa gravite, isi ntabwo ingana n'indi mibumbe kubera ko umubumbe ugira gravite cyangwa ugira nyine iyo rukuruzi nini cyane cyangwa ikurura cyane bitewe n'ukuntu ungana, kandi isi iri mu mibumbe mito iri mu isanzure. Ese iriya mibumbe ya za Jupiter ko numva ngo ntabwo iri solide? Yego, harimo imibumbe rwose y'imyuka, harimo iy'urutare nyine, n'abashakashatsi babivuga. Ariko natanga urugero wenda nko ku mubumbe witwa Saturn, nimba ari Saturn mu Gifaransa ubwo ni Saturn. Nk'uriya mubumbe bavuga ko ari umubumbe w'umuriro, ni umwe mu mibumbe minini cyane ishoboka. Ariko abashakashatsi bagaragaje ko nta buzima buhari, budashoboka bitewe n'igipimo cy'ubushyuhe gihari,
bikongera bigaterwa n'imyuka ihari cyangwa se ishobora kuhahurira byo rero bakabona ko nta kiremwa gihumeka gishobora kuhaba. Utubwiye ko ku isi hari ubuzima, ubwo buzima kuki bwahaje, donc isi ifite iki kuryigira ubuzima yonyine? Wenda ubwo ngubwo sindi buvuguruze ibyanditswe tuvuga ko Imana yaremye, ariko reka turebe mu buryo bwa siyansi impamvu ya mbere ishobora gutera ubuzima ku isi. Buri ubuzima bakubwira ko ubuzima bwahereye mu mazi, ariko ubuzima bushoboka mbere na mbere kubera imirasire y'izuba. Imirasire y'izuba igera ku butaka, udukoko, buri udukoko ni twinshi kurusha ibindi binyabuzima bishoboka. Buriya banakubwira ko uramutse ubashije kugira ijisho rimeze nka mikorosikopi, ubwo ni bya byuma bitubura amashusho, ushobora kuzaba umeze nk'urushinge ruri nko muri stade y'umupira w'amaguru y'ibindi binyabuzima. Ariko ibyo ntabwo tubibona, amaso yacu afite ubushobozi buto cyane ugereranyije n'ibinyabuzima byinshi birimo n'ibyo n'utwo dukoko. Nashaka kuvuga ko rero ku isi hari udukoko, udukoko nitwo dukora ibiryo, ibiryo bikavamo ibitunga ibimera, ibimera rero bibeshaho inyamaswa. Ariko ubuzima ni karemano, ntabwo bwatewe n'iki ngiki, ibyo ni karemano nyine, ahubwo uburyo bugenda bukura cyangwa bugapfa ibyo bigirwamo ingaruka cyangwa uruhare n'abantu, ariko ubuzima ku isi byo ni karemano. Iyo turebye inkomoko y'ubuzima, ubwo nituvuga ubuzima turebye ikinyabuzima gikuru cyitwa umuntu. Yego. Ese umuntu yavuye? Kuko hari amateori menshi avuga iby'umuntu, ariko wowe wemeriye iyi? Yego, ni ukuvuga ngo ubundi bavuga ko abafilozofe, ubushize twabivuzeho gatoya, bavuga ko abafilozofe ngo batemera Imana. Abafilozofe ntabwo bemera Imana nyine, ariko njyewe nubwo ndi ku ruhande rwa filozofi n'Imana ndayemera. Icyo uburyo rero ndi busobanura umuntu cyangwa inkomoko ye ndagenda musobanura mu buryo bubiri, kubera ko buri wese yamusobanura mu buryo bubiri. Hari umuntu usobanura umuntu nk'aho ni ikiremwa nyine Imana yaremye ishyiraho kirororoka cyuruzura isi, nk'uko byanditswe mu bitabo by'intangiriro cyangwa itangiriro mu bitabo bya za Bibiliya. Ubwo ngubwo aho ngaho busobanuye uko umuntu ameze. Imana yaremye umuntu imutuza ngaha, imuremera undi, barabana, barororoka. Ariko haba twaba tugiye mwiyobokamana kandi si ryo turimo, ahubwo reka mvuge mu buryo bwa siyansi. Kuvuga ngo mu buryo bwa siyansi habaho ibyo bita evolution, guhinduka kwa buri kintu kikava kuri fazi imwe kikagera ku kindi. Nimba abantu baratangiye bahingisha isuka, bakava ku isuka bagahingisha ikimasa, bakava ku kimasa bagakora imashini zihinga, urumva ne evolution y'ubuhinzi. Habaye impinduramatwara mu buhinzi, ibyo bita revolution agricole. No mu mibereho y'umuntu rero nge nemera ko habayemo impinduka, kuko nk'iyo urebye abantu ba kera dushingiye no ku ngano yabo, uko ibitabo bisobanura abantu babayeho kera, ingano yabo, igihagararo, uko basaga, n'ukuntu uyu munsi twebwe tumeze, usanga harimo impinduka zikomeye cyane. Kandi izo mpinduka zijyana n'ububasha bw'ino si dutuyeho. Mpamya ko rero umuntu yavuye nyine mu nyamaswa. Mu buryo bwa siyanse inyamaswa zavuyemo abantu, inguge zavuyemo abantu rwose. Mu buryo bwa siyanse ni evolusiyo y'inguge. Inguge yavuye mu ishyamba ikaza kujya igatangira kubaho mu buzima twavuga ko busobanutse, bwo kuba itarakoreshaga ingufu nyinshi kugira ngo irye, iza kuva kuri icyo kintu noneho ihimba uburyo noneho bwo kwiyegereza bya biryo, gukomeza kugeza aho umuntu yohereje icyogajuru mu isanzure. Ariko ni evolusiyo y'inguge. Oya, kino abantu bagomba kumenya, nimba njya mbibona no kuri za YouTube ukuntu, nimba wo ubyutse ukabona umuntu yabyaye umwana afite isura nk'inkende, abantu ujya utekereza? Ariko nanone aho haba hajemo gusebanya, ko nawe kuva ko isura y'umuntu imeze nk'inkende, oya ntabwo bivugitse. Wenda bibaho, ariko se warasuzumye usanga nta guhindura amashusho kwabayemo? Rwose n'ubu baracyariho, ngo hari ikigo babajyanyemo ngo bige ariko bameze nk'inkende. Birashoboka ko twasa n'izo nyamaswa, kuko ni ibintu bisanzwe kuba umuntu yasa n'inyamaswa runaka. Ahubwo ikintu wenda tureba, reka tujye tureba mu mitekerereze.
kuko ubushakashatsi bwakozwe uretse no kuba izo nyende cyangwa inguge reka twe gukoresha ijambo inkende dukoresha inguge ko ni ibintu bibiri bitandukanye iyo nguge nimba byaragaragaye ko uturemangingo ndangasano twaye tujya guhura ijana ku ijana n'utw'umuntu n'izo mpinduka nkeya zirimo zikaba ziterwa nyine n'isi cyangwa n'igihe umuntu ayimazeho n'ibyo akora ni kivuga ko harimo isano isano ririmo umuntu abyemere cyangwa ntabyemere ariko isano ririmo ahubwo ibyo byo gusa mpamya ko haba hashobora kuba harabayemo kwiganza bize biyoloji cyane barabizi umwe yego niba twakomotse ku nguge bivuze ngo nubwo twaba twarateye imbere mu bijyanye no gusa neza ariko hari abantu bagumana bwa bunyangingo bw'abasogokuru cyane ahubwo uzanabibona ko nubwo dutera imbere abantu bakaba mu mijyi ubuzima bwo mu mashyamba buracyaturimo kubera ko ubuzima bwo mu mashyamba ikikwereka ko bukiturimo abantu baracyafite umuco wo guhiga inyamaswa baracyafite umuco wo gukoresha intwaro za gakondo n'ubundi shobora kwifashishwa n'izo nyamaswa abantu baracyafite ubushobozi bwo kuba mu biti hirya no hino mu mashyamba akomeye za Amazone hari ibice bimwe na bimwe bibamo abantu byo ntibikwereka ko rero ne evolution iba yarabayeho ariko dufitanye isano rwose na zira nyamaswa erega hari mu Faransa ruvu mu bitarasko cyane harimo ibishushanyo Homo erectus yashushanyije yego Homo erectus uze ngo ni umuntu uhagaze cyane igingo ryari maze guhagarara yego yatangiye gufata ibintu by'ibitiga igashkoratura rero hari amuvumo bwitwa rasko mu Faransa yego harimo ibintu byashkoraturaga oya sinubwo gusari n'ubundi bwitwa San Calisto mu Butaliyani naho hagaragaramo ibishushanyo bya kera bivugwa ko hari ibishushanyo byashushanyijwe mu myaka irenga 1000 ishize ariko bigaragaza imiterere y'ibinyabuzima byari biriho cyane cyane zo nguge n'imiterere yabyo cyangwa nihuriro bifitanye n'abantu no kuvuga ko rero umuntu wakwirengagiza ko wenda dufitanye isano n'izo nguge ni kwa gushaka kugendera kuyoboka mana gusa ukumva ko rihagije ukavuga uti iyobokamana rirahagije imana yaremye abantu ariko mu buryo bwa siyanse abantu bavuye kuri ziranyamaswa Homo erectus nabwiraga yahagaze mu myaka miliyoni 2 ishize yego nibwo yahagaze cyane urumva ko rero nyuma aza kwitwa Homo sapiens yego urumva bano bantu babayeho none reka tugaruka hano ku isi turebe ikintu kitwa ibirunga yego burya ngo ibirunga nabyo ni ibinyabuzima ubundi ibirunga ni iki ni ibinyabuzima gute ibirunga ngiye mbisobanura nk'umusaruro ariko sinzi niba ari umusaruro ariko ni ibigaragara inyuma bigaragaza ubukana bw'iyi si n'ingufu ziyirimo bihagarariwe n'ibirunga kubera ko ibirunga banabyita imisozi y'umuriro ku gihe cy'umwami w'u Rwanda Kigeli wa kane Rwabugiri we ubwo abazungu bamusuraga ubwo witaga Oscar Baumann umuzungu wa mbere wageze mu Rwanda yamubwiye ko rendezvous bafitanye bazahurira mu misozi y'umuriro yashaka gusobanura ko bazahurira mu birunga ibirunga rero warumbajeho usibye ibyo byo kuvanga ni misozi y'umuriro ariko ibirunga wenda twagerageza kuvuga gato ya kwivuka ryabyo mbere yo kuvuga icyari cyo ubone no kuvanga ntabwi ibirunga bishobora kuvuka ahantu hose cyo ni cyambere ibirunga bigira agace runaka biba biherereyemo no kuvanga ngo yasi twahoze tuvuga igira amafaze kuva kuri ubu butaka dukandagiyeho kugenda kugera muri nuwayo cyangwa inda y'isi inda nyanda cyangwa mu mutima w'isi ahantu haba hari ubushyuhe buruta n'ubwo muzuba muranyumva neza naho hantu rero mu nda y'isi cyangwa ari ubushyuhe buruta n'uburi mu mutima w'izuba za miliyoni 15 za degere Celsius twavugaga mu nda harashyuha kurusha mu zuba no kuvanga ikintu gituma iyi si kurura ibiyegereye byose nubwo nibyo bita gravite ingufu z'isi rero ziterwa n'uwo muriro uba mu nda yayo urimo ibintu bitandukanye birimo ibikoma bisukika bizamuka byava muri iyo faze cyangwa byava muri iyo nuwayo bikaba byahinduka nk'amabuye amabuye nayo adasanzwe ahubwo bikikristaliza ibyo twita kuba Kristo ni nk'amabuye ajya kumera nk'ibyuma cyangwa amasarabwayi ubwo rero ibirungo kuntu bivuka isi nyine ibyo bikoma bihora byivumbagatanya mu nda yayo bigera igihe noneho cyo gushaka kuzamuka ngo bipfumure bize hejuru
ubutaka bizamukiyemo ubuso bizamukiyemo no kuvanga kugira ngo umuntu ave muri phase ya hangaha tuba duhakandagiye tunacukura ibyo ducukura byose byagusaba gucukura umwobo w'ibirometero nibura ibihumbi ijana na mirongo itanu. Abarusiya nibo Burusiya nibwo bwacukuye umwobo muremure ku isi, ni umwobo bise SG3, ni umwobo upima ibirometero 12 byonyine. Ubwo bari bacukuye ntako batagize, ariko nta na rimwe ku ijana by'isi bacukuye kubera ko ntibigeze bavano na hano ku butaka. Iyo uvuye ku butaka rero, ikindi gice uhingukiramo ni igice kibamo ibinyabuzima birimo ibyo bita ibinyamunjongorerwa, harimo nk'ikizwi cyane bita zosipeum torosum, kigunda kubaho ngaho, kinyamunjongorerwa gitoya gipima mu milimetero make, ariko urumva ntabwo cyavuye ku isi hejuru ngo kijyaho ngaho, ahubwo niho kiba. Iyo tuvuye ku butaka budukandagiyeho tugera ku gice noneho kirimo gishobora kuba kirimo kitabona, kirimo amazi, kirimo ubutaka bw'ubundi bwoko n'ubutare, cyane cyane n'amabuye y'agaciro aba kuri icyo gice, kubera ko amabuye y'agaciro wenda turaza kuvuga ku buryo ashobora kuba avuka ariko aba yarayazamuwe na wa muriro twavuze uba mu nda y'isi. Umuriro rero iyo uri kuzamuka cyangwa uko kwivumbagatanya kw'ibyo bikoma biba mu nda y'isi biri kwivumbagatanya bijegeze iyi mibumbe dutuye. Iyi mibumbe dutuye iteretse ku byo bita plaque tectonique cyangwa se tectonic plates, iyi migabane, sorry, ntabwo ari imibumbe, imigabane. Nimba dutuye ku migabane rero irindwi ku isi, hari imigabane irindwi dufite plaque tectonique zirindwi, zirimo plaque asiatique, plaque australienne cyangwa indo australienne, plaque europeenne, plaque africaine, plaque asiatique, plaque north americaine, uko ari irindwi. Ni plaque ni ibintu navuga ngo niho imigabane iteretse, ariko ibyo bintu biteretse hejuru y'igikoma kibira. Sinzi niba uri kubyumva. Iyo rero habayeho kwivumbagatanya ibyo bikoma bigashaka kuzamuka, niho uzumva hateye imitingito ku isi. Hakunda kuba imitingito inakomeye cyane kubera ko ibihugu nka za Shiri, za Haiti byagiye byibasirwa n'imitingito. Umutingito ukomeye wabayeho wari ufite, wari uri ku bipimo bya Richter bakoresha, ni ibipimo nyine byo kumva ubukana bw'umutingito, wari uri ku bipimo by'icyenda n'ibice birindwi, hari ndumva nibuka ni muri Shiriki byigeze kuba. Urumva rero izo ngufu zimeze gutyo zizamura ibikoma, ahantu rero bizamutse ntibitobore ngo bigere ku isi, bipusa ubutaka bukazamuka. Ariko uzasanga ubutaka bufite ukuntu nyine buteretse kuriya bukaba umusozi. Umusozi urangwa n'uko ufite agasongero kameze, abize imibare bazi ibinyampande bita prisme, cyangwa ni ikinyampande kigira agasongero nyine. Nuko nguko bivuka nyine ugasanga kigize agasongero, umusozi uvutse gutyo urazamutse, ariko aba ari inzira ibikoma byashatse kuzamukiramo. Kubera ko n'ikimenyimenyi y'ikirunga kwitwa ko cyarutse, wa muriro noneho uca muri wa musozi ugahinguka hejuru kuri ubu buso, nibwo tuvuga ko ikirunga cyarutse. Ariko mu by'ukuri ibirunga ni imisozi ibitse umuriro uri mu nda y'isi, bitandukanye n'ubu buso bundi twebwe duherereyeho. Bavuga se ngo birapfa, bipfa gute? Ibirunga birasinzira ariko ntabwo bipfa. Gusinzira ni igihe abashakashatsi baba barateretse ibyuma bibipima, ikoranabuhanga ryarateye hakorwa ibyuma byapima ibyo bintu. Ni igihe hapimwe bagasanga ikirunga nta bushobozi bwo kuzamura ibyo bikoma kigifite, ntabwo ari uko kiba kitabufite, ahubwo inzira ibyo bikoma bishobora kuba byaracagama. Hari igihe iba yarasibanganye cyangwa byarashatse indi nzira ku buryo iyo ngiyo bidashobora kuyicamo. Ariko ibyo bintu ni ibintu nanone bigomba kwitonderwa, kubera ko hari ibirunga byagiye bivugwa ko byasinziriye nyuma y'imyaka runaka kikongera kikaruka. Gusinzira rero ni ibivugwa n'abashakashatsi. Iyi si rero iriho ibirunga byinshi cyane, hari ibyikora cyane cyane, ni ibihumbi rwose, ni byinshi. Ariko watubwira kimwe mu kirunga kigeze kuruka biteye ubwoba? Ni ukuvuga ngo imihindagurikire ndetse na n'ubu tugifese ingaruka cyane. Ni ukuvuga ngo iyo bari kureba mu isi mu bitabo byinshi muzasoma, iyo ugiye kubaza ngo umwaka wabaye mubi cyane mu buzima, bavuga ntabwo abantu benshi bari bazi ko ari 2020, kubera ko nibwo muri 2020 ishyamba
byarahiye, igihugu cya Australia cyarahiye ubuso bwacyo bunini, abantu benshi barapfa, amazu arasenyuka, ibiremwa n'ibinyabuzima byinshi birahangirikira. Mu mwaka wa 2020 nibwo twamenye virusi yaduhejeje mu rugo ivuye mu Bushinwa. Ni wo mwaka abantu bageragezaga kuvuga ko ari wo mwaka mubi wabayeho, ariko umwaka mubi wabayeho ni umwaka wa 536. Mu mateka bavuga umwaka wa 535 kubera ko ari bwo ikirunga cyarutsemo, ariko ingaruka zacyo zaragiye zifata mu mwaka wa 536. Iyo rero uvuze umwaka mubi wabaye mu mateka, bakubwira 535 kubera ko mu gihugu cya Indonesia, ni ku mugabane wa Aziya, hari ikirwa cyitwa Java n'icyitwa Sumatra, ni ibirwa bihana imbibi cyangwa byegeranye. Hari ikirunga rero bita Krakatoa, ni ikirunga kigeze kuruka. Bavuga ko ingufu cyasohoye zari ingufu zingana na bya bisasu byatewe Hiroshima na Nagasaki mu Buyapani mu ntambara kabiri y'isi yose, miliyoni 200,000. No kuvuga ngo niruka ni ingufu abantu batongiye kubona, nta rindi ruka ryabayeho abantu bigeze bongera kubona kubera ko izo ngufu zasohowe n'icyo kirunga. Byasohoye ibyotsi bipfuka kirere kirahumana, ibinyabuzima birapfa, ubukonje buba bwinshi kubera ko izuba ntiryageraga ku isi ngo rikamye amazi y'inyanja ajye gukora imvura. Hateye rero indwara zitandukanye zirimo n'indwara yishe hafi 40% by'abantu bari batuye Uburayi, cyane cyane na Aziya, indwara y'ubushita. Wenda tuzabivugaho cyane, ariko nicyo kirunga gikomeye cyane gishobora kuba cyararutse mu mateka y'isi yose. Iyo ugiye kureba ibiza kamere byabayeho byose, bakubwira icyo kirunga. Nubwo bavuga ko no muri Bibiliya handitsemo ibintu by'isenyuka rya Sodomu na Gomora, ariko Krakatoa nicyo kirunga mu by'ukuri gikomeye cyane cyarutse. Ibintu bikahinduka ku isi yose mu gihe cy'amezi 18, izo ngaruka zikagera ku isi yose. Reka dusubire mu isanzure, hari umubumbe witwa Mars. Yego. Ndetse uteza ibyo twita space geopolitics. Yego. Njye nk'umujopoliticien ndabizi nziye dimension. Yego. Uriya mubumbe witwa Mars ubundi geographically uri strategique bimeze bingana bite? Uriya mubumbe ni wo mubumbe kugeza ubu ngubu wa mbere abantu bakoreyeho ubushakashatsi kubanza kureba ko hashobora kuba ubuzima. Abanyamerika mu mwaka w'1989, niba mubyibuka neza, nibwo abitwa ba Buzz Aldrin ndetse na Neil Armstrong bivugwa ko bagiye ku kwezi. Kiragiye nibwo wavuga ko inkundura yo gushaka kwigarurira isanzure ku Burusiya na Amerika byatangiye, kuko Abanyamerika bivugwa ko bohereje abo bantu, nibwo bari bushaka gukuraho agahigo kari karakozwe n'Abarusiya. Bohereje ikigendajuru cyangwa se ubwo ndacyita icyogajuru nyine cyiswe Sputnik, ubundi ni mu Kirusiya, ariko babishaka kuvuga ikintu cyose gishobora kuva ku isi kikajya mu isanzure. Abarusiya rero bohereza Sputnik, Abanyamerika bashatse nabo kumera nk'abaciye agahigo cyangwa kubereka ko nabo bateye imbere nk'uko biriya bihugu mubizi bihora bipingana. Bohereza ibigendajuru mu isanzure, nubwo abandi bavuga ko ari filimi yakiniwe rwose Nevada, atari ibintu byabayeho. Icyo nashaka kuvuga, ubushakashatsi mu mibumbe yose iri mu isanzure bwatangiriye kuri uriya mubumbe wa Mars, kubera ko nubwo ari umubumbe munini kurusha isi, wenda uranayikurikira mu byitwa inzira bicamo cyangwa uruhererekane rw'uruziga bizenguruka kugira ngo bikore rotasiyo cyangwa bizenguruka izuba. Uwo mubumbe wa Mars ni wo wa mbere watekerejweho ko basuzuma niba ubuzima buhari. Abanyamerika bigeze no gushaka kwemeza ko ngo buhari, kubera ko bivugwa ko bohereje ikigendajuru kikagenda kikanaga udufu dukeya ku butaka bwo kuri Mars, kugira ngo barebe niba koko hari bakteri zizari utwo dufu. Nyuma banemeza ko udufu twariwe nako batangira bemeza koko ngo hashobora kuba hari ubuzima. Ariho ya kampeni twavugaga dutangira ngo yo gushaka kujya gutuza y'abantu yatangiye mu myaka za 2010. Mars rero ni umubumbe uri strategique cyane, kubera ko uretse kuba ari umubumbe ujya kumera nk'isi neza, ni umubumbe ugaragaraho urubura ahandi hantu ruba ni ku isi. Ni umubumbe kandi ubaho imyuka iyi ngiyi n'ubundi tubona ku isi. Ni umubumbe abashakashatsi bose bifashisha bashaka gutanga urugero rw'ubushakashatsi mu isanzure. Ngari gukora yari Pascal, namwe muzaduha ingingo utatuzamuganirizeho. Abadukurikiye mwese, reka twe
kugira ikiganiro kirekire kuko turabizi ko mufite n'ibindi murimo mm. ngaho rero na ubutaha.